Ikaze kwa Safe Media, imbwiye ko message nk'ibisanzwe tubaye ikaze. Mu muziki nyarwanda hari amazina menshi yanditse amateka, hirya The Ben. Ese The Ben ni muntu ki? Yavukiye he? Ese ubuzima bwe ni ubuhe? Kurikira ikiganiro. The Ben amazina ye nyakuri akaba Mugisha Benjamin. Yavukiye mu Rwanda, yakuze akunda umuziki ndetse agaragaza impano yo kuririmba akiri muto. Nyuma y'amateka yabaye mu Rwanda akomeye, yaje kwimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yakomeje ubuzima bwe n'amasomo. Nubwo yari kure y'u Rwanda, urukundo rw'umuziki ntirwigeze rumushyiramo. The Ben yatangiye kumenyekana cyane mu mwaka wa 2008 na 2009 igihe yasohoraga indirimbo zakunzwe cyane n'abakunzi b'umuziki nyarwanda. Ijwi rye ryihariye, amagambo akorana umutima ndetse arimo ubutumwa n'ubuhanga bwo kuririmba byatumye yigarurira imitima y'abantu benshi mu gihe gito. Kubera kuba yarabaga muri Amerika, The Ben yakomeje gukora umuziki ahuza uburyo bwa Afurika n'ubw'Uburengerazuba. Ibi byatumye indirimbo ze zigira umwihariko kandi zikundwa n'abantu bo muri iki gihugu ndetse no mu bihugu bitandukanye. Yakomeje gukorana n'abahanzi benshi bazwi ndetse ibikorwa bye bikomeza gutera imbere uko imyaka yagiye ishyira. Kimwe mu bihe by'ingenzi mu mateka ya The Ben ni igitaramo gikomeye yakoreye muri BK Arena. Igitaramo cyitabiriwe n'ibihugu byinshi, kiba kimwe mu bitaramo bikomeye byabaye mu Rwanda, cyerekana uburyo The Ben afite abafana benshi ndetse n'uruhare rwe guteza imbere umuziki nyarwanda. Ese usibye umuziki gusa, ubundi The Ben azwiho iki? Azwiho gukunda umuryango ndetse akanagaragaza ibikorwa bitandukanye byo gufasha abaturage n'urubyiruko. Yagiye agaragaza gutsinda ko bisaba gukora cyane, kwihangana no kwizera inzozi zawe. Uyu munsi The Ben akomeje kuba umwe mu bahanzi bakomeye mu Rwanda no muri Afurika. Umuziki we ukomeje gukundwa n'abatari bake kandi ibikorwa bye bikomeje gutera imbaraga urubyiruko rwinshi. Inkuru ya The Ben n'uko impano, umurava n'icyerekezo bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu ndetse bikamugira umwe mu banyabigwi b'umuziki nyarwanda.